nyakubahwa Perezida yabwiye abaminisitiri ngo yasanze u Rwanda ruri mu mwijima ntashaka kuzarusiga mu mwijima. Muri za 94 kugeza muri 2000 iyo wagiraga amahirwe ukajya mu mahanga waba uri muri asanseri cyangwa muri lifti ugahura n'abantu bakakubaza ngo ese uvuwa mu kihe gihugu. Iyo wavugaga kuva mu Rwanda niyo babaga bifuza kujya kuri etaje ya 20 bahitaga bakanda kuri etaje bagezeho bagasohoka baguhunga. Ariko uyu munsi iyo ubwiye umuntu kuva mu Rwanda agira amatsiko yo kukubaza ibyo mwakoze kugira ngo mwikure mu rwobo Jenoside yari yaradusizemo itugeze aho u Rwanda rusigaye rutangwa nk'urugero rw'ibihugu byiyubatse neza. Mu burura kure bw'inzobere mu isanzure ry'amakuru mu bushorishori bw'ubushishozi. Nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, banyakubahwa bayobozi b'u Rwanda mu nzego z'igihugu zose muri hano, nyiricyubahiro Antoine Cardinal Kambanda, nyakubaha Archbishop Dr. Laurent Mbanda, Perezida wa The Peace Plan waduteguriye iki giteranye, banyakubahwa bashumba namwe baseserodoti muri hano, Banyarwanda Banyarwandakazi namwe nshuti z'u Rwanda baba bari hano, ndetse n'abakurikiye iri teraniro ryacu ku ikoranambaga, mwiriweho. Gushima ni uburyo umuntu yereka ugize icyo amukorera cyiza ko abihaye agaciro bimunejeje kandi anabizirikana mu mutima we, ku buryo nawe yiteguye kuba yabimwitura igihe cyose abiboneye uburyo. Umuco dukomora kuri gakondo yacu utwereka ko Abanyarwanda twari abantu bazi gushima no gushimira abatugiriye neza. Umuntu wagabirwaga inka yahoraga ashimira kandi yirahira uwamugabiye, akabikora bikuye ku mutima ndetse yabishobora akamwitura. N'umuganura wa buri mwaka bwari uburyo bwo gushimira Imana yabahaye imvura n'izuba mu gihe cyayo byatumye bahinga bakeza n'amatungo yabo akagwira. Natwe uyu munsi twaje gushimira Imana ko yaduhaye ikintu cy'ingenzi kiruta ibindi byose ari cyo cy'uko turiho turi bazima uyu munsi. Ntawiha kubaho. Zaburi 150 umurongo wa 6 utubwira ngo ibihumeka byose bishime Uwiteka. Natwe reka dushime Uwiteka kuko duhumeka. Ni koko kandi ibindi bintu byose tugeraho, yaba ari amashuri twiga, yaba ari akazi dukora, bwaba ari ubutunzi dufite, yaba ari icyubahiro, yaba ari ukwamamara mu isi, byose tubigeraho kuko turi bazima. Reka rero
aho kwirata ubwenge aho kwirata ubutwari aho kwirata ubutunzi kwirata kw'Imana yaduhaye ubuzima buduhesha ibyo ngiye kuvuga aho Imana yakuye u Rwanda aho itugejeje nibyo tuyishimira navuga bugacya bukira nk'uko abanyarwanda babivuga mu minota mike mfite rero reka mbibutse bikeye turashimira Imana ku Rwanda rufite amahoro n'umutekano bisesuye mu gihugu hose turashimira ingabo zacu turashimira polisi turashimira inzego z'umutekano zikora zitanga kugira ngo uwo mutekano n'amahoro tubigereho ibi kandi ntabwo twabifata nk'ibisanzwe kuko muri iyi myaka 30 abashatse kutuvutsa amahoro n'umutekano babaye benshi ariko turashima Imana ko yaburijemo imigambi yabo mibi nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira muri Yobu 5:12 ngo Imana yica imigambi y'incakura kugira ngo amaboko yazo adasohoza imirimo yazo turashimira Imana kandi ko yashoboje abanyarwanda kongera kubana mu mahoro no mu mutekano uyu munsi abanyarwanda bakaba bafatanyiriza hamwe kubaka igihugu cyabo ninde wagatekereje ko nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu myaka 30 gusa abanyarwanda baba babana mu mahoro dusangira imidugudu twiga mu mashuri amwe abana bacu barara muri dorotwari zimwe tugendera mu mabisi amwe ndetse uyu munsi dushyingirana ibyo ni Imana yabikoze muri 1994 ubukungu bw'igihugu bwari bwarasenyutse nubwo nubundi butavaga ahakomeye njye nibuka ko mu kwezi kwagenda muri 1994 ubwo twari tugiye gutegurira Perezida Bizimungu urugendo rwo kujya New York na Washington nagiye muri Minicofin gusaba amafaranga ari butujyane banyingurira coffre fort cyangwa safe yari irimo amafaranga yose u Rwanda rwari rufite icyo gihe barayabara basanga adakwiriye ayatujyana bafata icyombo turkey walk bahamagara gasutamo zose bazibwira ngo amafaranga mufite arare ageze muri Minicofin turebe ko urwo rugendo rwashoboka icyo nicyo gihugu twari dufite muri 1994 muri 1995 nagize amahirwe yo kuba mu nama y'abaministre turiho twigabije ya 1996 zari miliyari 54 gusa uyu munsi bije y'u Rwanda ni miliyari 5,690 yikubye inshuro 105 twabuzwa n'iki gushima Imana banyarwanda muri hano turashima Imana
ko yakoresheje abayobozi b'u Rwanda kugira ngo ubwo butunzi yaduhaye kugeraho buhindura ubuzima bw'abanyarwanda. Muri 1994 u Rwanda rwari rufite telefone zitarenze 10,000. Uyu munsi u Rwanda rufite telefone zirenze 8,000,000. Buri rugo rwose rufite telefone ndetse irenze imwe. Muri 1995 ingo zagiraga amashanyarazi nizarengaga 3%. Uyu munsi zirakabaka 80%. Njye nibuka turiho tuganira gahunda ya guverinoma yo mu mwaka wa 2010-2017, nyakubahwa perezida yabwiye abaminisitiri ngo yasanze u Rwanda ruri mu mwijima, ntashaka kuzarusiga mu mwijima. Turashima Imana yaturindiye perezida. Imuha icyo cyifuzo cy'uko u Rwanda rwava mu mwijima, none yararambye imuha kubona rwaravuye mu mwijima. Uyu munsi iyo ugize impanuka ugenda mu ndege mu ijoro hejuru y'u Rwanda, ugira ngo uragendera hejuru y'umujyi hose hose. Iyo mba afite umwanya nababwira aho twavuye n'aho tugeze mu rwego rw'uburezi, mu rwego rw'ubuzima, mu rwego rw'ubuhinzi, ariko nta mwanya mfite. Reka ndangize mbabwira gusa uburyo Imana yahaye u Rwanda n'abanyarwanda ijabo n'izina mu ruhando rw'amahanga. Muri za 1994 kugeza muri 2000, iyo wagiraga amahirwe ukajya mu mahanga, waba uri muri asanseri cyangwa muri lifti, ugahura n'abantu bakakubaza ngo ese uvuwa mu kihe gihugu. Iyo wavugaga kuva mu Rwanda, niyo babaga bifuza kujya kuri etaje ya 20, bahitaga bakanda kuri etaje bagezeho bagasohoka baguhunga. Ariko uyu munsi iyo ubwiye umuntu kuva mu Rwanda, agira amatsiko yo kukubaza ibyo mwakoze kugira ngo mwikure mu rwobo Jenoside yari yaradusizemo itugeze aho u Rwanda rusigaye rutangwa nk'urugero rw'ibihugu byiyubatse neza. Mbese muzi ko mu myaka 90 kugeza mu myaka y'ibihumbi 2000 mu Rwanda hazaga indege zitarenze 20 mu cyumweru cyose. Ibi ndabivuga kuko nigeze kuba ministre wa transport na communication ndabizi. Ariko uyu munsi banyarwanda, banyarwandakazi, haza indege zirenze 20 buri munsi. Ibi biraterwa n'uko uyu mujyi wacu wa Kigali
ari umujyi wa kabiri muri Afrika kwakira inama mpuzamahanga nyinshi. Ese hari uwagatekereje ko uru Rwanda rwacu ruto nk'uko muruzi rudafite umutungo mwinshi uyu munsi rwaba ruyoboye imiryango mpuzamahanga ikomeye mu isi nka Francophonie iyobowe na Madamu Louise Mushikiwabo na Commonwealth iyobowe na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika wacu Paul Kagame. Turashima Imana yadukuyeho igisuzuguriro ikatwambika igikundiro n'icyubahiro mu isi nk'uko twese twabibonye ubwo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yarahiriraga kongera kutuyobora. Haje abaperezida 22 ba Premier Ministre n'aba Vice Perezida benshi. Ibyo biratwereka izina n'ijambo Imana yaduhaye uyu munsi. Turashimira rero Imana yaduhaye ubuyobozi bwiza burangajwe imbere na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika bwatumye tugera kuri ibi byose mvuze muri make. Imana imuhe kuramba no gukomeza kugira ihishurirwa rirerire ry'aho u Rwanda rukwiriye kuba rugera, imuhe ubwenge n'ubwitange bwo kuhatugeza. Icyo narangirizaho nuko nubwo igihugu cyacu kigifite ibihugu gihanganye ibibazo gihanganye nabyo aho Imana yadukuye nahi tugejeje biraduha icyizere ko n'ibisigaye nabyo tuzabikemura kandi ko Imana itazabura kubana natwe no kutugeza aho twifuza. Imana ibampera umugisha. Murakoze. Muburura kuri bw'inzobere mu isanzure ry'amakuru mu bushorishori bw'ubushishozi.